Kristo Yezu nakuzwe, bavandimwe, urubyiruko. Tugeze ku kiganiro cya kabiri, tubanze twibukiranye ibyo twari twaganiriyeho ku kiganiro cy'ejo. Ejo twari twabonye ibintu bitatu by'ingenzi bishobora kugufasha kuzamuka gahoro gahoro kandi ukazamuka neza mu gihe witegura kuzagira umuhamagaro mwiza. Cyane cyane ndavuga ku muhamagaro w'urugo, kuzagira urugo rwiza, kuba umuntu ushobotse wabana n'abandi. Uyu munsi rero tugiye kureba noneho inzitizi urubyiruko ruhura nazo zishobora kuvuguruza za ngamba wihaye, za ngamba ruba rwarihaye. Nibyo koko urumvira n'icyaha uharanira kucyanga uko ushoboye ukanubaha, ariko se inzitizi rero twasanze ari inzitizi zigeze kuri 6 urubyiruko ruhuriyeho rukunda guhura nazo, noneho zikaba zabagusha zikabakura muri za ngamba muba mwarihaye. Hari icya mbere cyitwa inshuti mbi cyangwa ikigare. Icya kabiri harimo ubunebwe no kumva ntacyo ushoboye, gusuzugura akazi, kumva akazi ari gatoya nyamara ukaba wasaba amafaranga wagakoreye. Aha ngaha naho turahagarukaho. Icya gatatu, gukoresha nabi telefone. Ibi bintu birakomeye, mu bitega amatwi noneho munisuzume turebe koko niba hari aho byaba bitubangamira. Hari ikindi cya kane cyitwa kubura uburere. Abenshi ntabwo bagize amahirwe yo kubona inama, abenshi ntabwo bagize amahirwe yo kuganira n'ababyeyi ngo bamenye uko ubuzima butegurwa. Niyo mpamvu icya kane twakigize kubura uburere. Hari abantu baba batarahuye n'amahirwe yo kurerwa, ntibaganire n'ababyeyi babo. Ibyo ngibyo bibaho, nabyo bigira ingaruka ku buzima. Icya gatanu, urubyiruko rurihangana ariko rugatekereza imyaka y'ubukure, gusiganwa n'ibihe. Urugero, wenda ukagira imyaka 10 ugatangira kumva wapanga iby'imyaka, niba ufite imyaka nk'10, aho kugira ngo ukomeze ishuri wige neza ugatangira gupanga gushaka, ukajya mu nshingano z'urugo. Reba imyaka 11 bisigaye kugira ngo wemererwe kuba wajya mu muhamagaro w'urugo. Iyo myaka aba ari myinshi, icyo gihe uba wibeshye ku gihe. Hari n'igihe kandi ugira imyaka koko myinshi ariko ntiwibuke ko ibyo byose utabigiramo uruhare. Umuhamagaro ntabwo umuntu awiha, ariko urawutegura, kubera yuko nta muhamagaro w'umuntu umwe, n'ubundi umuhamagaro gusaba kubana n'abandi. Niyo mpamvu bigusaba kuwutegura neza. Noneho icya gatandatu, hari ukwibeshya ku rukundo no kurwitiranya, kurugendamo nabi. Ibyo bintu bitandatu nibyo tugiye kuganiraho muri aka kanya, ariko reka tubanze twumve ijambo ry'Imana ry'uyu munsi icyo ritubwira. Ijambo ry'Imana turarisanga mu Banyakorinti ba kabiri, umutwe wa 6, umurongo wa 14 kugeza kuri 15, ugasoma ugasoma n'umurongo wa 16, ugasimbuka ukajya ku wa 18. Tubasome twumve. Ntimukagirane urunana rw'insumbane n'abatemera, mbese ubutungane hari isano bugirana n'ubukozi bw'ibibi? Urumuri rwabangikana rute n'umwijima? 16. Mbese ingoro y'Imana yasangirwamo ite n'ibigirwamana? Erega nitwe ngoro y'Imana nzima. Kuri 18 noneho, umurongo wa 18 haravuga ngo, nzababera umubyeyi namwe mumbere abahungu n'abakobwa. Uwo ni Nyagasani ubivuze. Kristo Yezu nakuzwe. Ni twebwe
ingoro y'Imana, ni wowe ngoro y'Imana, umubiri wawe ni ingoro y'Imana. Noneho inshuti mbi, kadusobanurirane gakeya ku bijyanye n'inshuti mbi. Ese koko niba uri umukristu ukaba uri mu nzira nziza, uzi umurongo ugezeho ugenderaho, ariko wareba ugasanga inshuti zawe ni abantu banywa urumogi, ni abantu b'abasambanyi, ni abantu b'abasinzi, ni abantu basuzugura badakeneye kwiga, ni abantu badakeneye gukora. Ese inshuti yanjye ko ubwenge burahurwa ariko n'ubujiji bukaba burahurwa, ubwo icyo urimo kurahura aho ngaho ni ikihe? Ntabwo nkubwiye ngo ubahe akato, ariko menya nawe nibura icyo ugamije, menya umurongo wawe uwo ari wo. Noneho twagiye ku bunebwe. Ubunebwe, hari ukuntu umuntu agira ubunebwe ariko ntasobanukirwe neza ko ari bwo. Ubunebwe ni iki? Ni ukumva utakora nyamara hari ibintu byinshi ukeneye. Ni ugusuzugura akazi gatoya ukumva yuko wazatangirira mu kazi karemereye kaguhemba amafaranga menshi, ariko nyamara ntuzi abahembwa menshi ko nabo batangiriye kuri ako gatoya. Ahangaha kizakubwira ko nta bunebwe ufite, uzakoresha amaboko yawe, ukoresha ubwenge bwawe, ukore ku buryo wakorera make wakorera menshi, ariko uko umuntu agenda akura ni nako n'icyo ahembwa kigenda kiza. Kandi ukibuka nanone ko umubiri wawe ari ingoro y'Imana. Hari n'izindi ntambwe Imana igenda igutezamo imbere ikurikije uko nawe urimo kugenda witwara, amahitamo yawe. Hari ukuntu tujya twiyemera tukumva ko tutakora akazi kabi, tukumva ko dukomeye nyamara nta kintu dufite. Aho kugira ngo dufate umwanya tugishake, ibyo bijya bibaho, ahubwo aho kugira ngo ukorere bya bibiri byawe cya gihumbi cyawe, ahubwo ugasaba 300. Ahangaha mu bunebwe ni naho hava ubuyobe bwo guhabwa akantu gato k'intica ntikize, kakaba kakwica ubuzima bwawe. Reka turebe gukoresha nabi telefone. Iyo ufashe telefone wowe ureba iki? Aho ntuhita wigira muri za filime z'urukozasoni zikuyobya ubwenge, utari bukuremo isomo na rimwe. Telefone ni ikintu kirekire, ushobora gukuramo ibikugirira akamaro cyangwa ibikwangiza, ariko ibyangiza nibyo bidukurura cyane kuruta ibiri butugirira akamaro. Ahangaha naho birashoboka yuko umuntu yatera umurongo cyangwa akatera gahunda yari yaratangiriyeho, umurongo we yari yarafashe. Ikintu kibi gishobora kukuvuguruza mu byiza waba ufite, ugasanga utaye umurongo. Kubura uburere byo ntabwo ndibuze kubitindaho, ariko nabyo abantu bose ntabwo bagira amahirwe angana. Hari ababura ababitaho n'ababagira inama. Imyaka y'ubukure nayo twari twayivuzeho. Imyaka y'ubukure ntikadushuke ngo usiganwe n'ibihe, igihe wagatangiye umushinga wawe ngo wumve ugomba kujya mu gusumba. Niyo wagira imyaka myinshi, ibyo ngibyo ntabwo ubukambwe bushimwa, si ubukambwe bw'imyaka myinshi, ahubwo ubukambwe uhoraho ashima ni ubukambwe bwo gukora ibyiza. Imyaka ufite uyikoremo ibyiza, umuhamagaro ntabwo usiganirwa. Iyo ushatse gushyiramo imbaraga z'umubiri birapfa, kandi iyo bipfuye nawe ntabwo bigusiga. Hari noneho kwibeshya mu rukundo. Nshuti, ukunda ute? Ukundwa ute? Ese koko ni urukundo uba ufite? Ese koko ni urukundo bagukunda? Iyo tugeze ku rukundo hayobera abantu benshi. Umuntu akubwira ko agukunda, ntubashe kumenya igisobanuro cy'urukundo agukunda icyo ari cyo. Ese koko ni urukundo rugana hehe? Wibuke ko mu rukundo, kubera urukundo ari ikintu kirekire kandi ari ikintu cyiza, kigira n'amafotokopi menshi, kigira n'ibintu byinshi bikihishaho. Ahangaha rero niba umuntu agukunda, banza ubare niba atari urukundo ruzagushyira mu kaga ejo. Nimugire amahoro rero. Ikiganiro cy'uyu munsi reka tugicumbikire ahangaha, ejo tuzagaruka tureba ibindi noneho byadufasha
mu gihe turimo kwitegura neza twatangiye kwinjira mu muhamagaro. Imana ibaha umugisha kandi ibarinde. Kristo Yezu nakuzwe, bavandimwe, urubyiruko. Tugeze ku kiganiro cya kabiri, tubanze twibukiranye ibyo twari twaganiriyeho ku kiganiro cy'ejo. Ejo twari twabonye ibintu bitatu by'ingenzi bishobora kugufasha kuzamuka gahoro gahoro kandi ukazamuka neza mu gihe witegura kuzagira umuhamagaro mwiza, cyane cyane